ariko baka muri ni ngo turamujyana muri Rayon Sports baka biravugwa ko nawe rwose kuva aho APR Football Club imugira ati nta musaro twabonye urenze uwo waduhaye mu myaka ingahe umaza akurumva bahagumye se kubo bagize ubu abahese yari yanabonye baka yararenganye yararenganye rero ni dasi wambariye ko yatsinze ibitego bitandatu none se ugira ngo Gilbert warenze ibyo oya ikintu kiri gihari Gilbert warenze ibyo rero ni dasi ikibazo kiwe urumva nubwo Gilbert hari wari nakinye n'imikino mike pa raporo yiwe ariko uyu baka kujya ngo azarekura umupira w'icyitwa pase ya nyuma ngo ayihumwataka rero nita ayizenguruka umupira ariko byo ni ariko mwigisha mwigisha zo kujya tabi mwigisha nyine ubwo mwigisha nyine niba babonaga mwigisha ubwo amuhatiramo akabwo atahubwo uzatuma tukwanga urumva bakagira urumva umwana witwa Muzungu babona ufite akazoza kandi uhamagaye muri National Agomba kushaka menera. Urumva yewe uretse agahararo. Nawe ni muri Bugesera rwose nawe niho yavuye. Uretse agahararo kaba benekanye Rwanda. Nge baka burindi mbambona. Urumva ntacya twaye. None dasi bakagira bakabavuteganya ko bazazana abawinga babiri b'abanyamahanga. Eh. Urumva? Kandi ubwo na apa muri barumvikana ngagende. Sibyo? Wahubwo niwe nari guheraho nyimi. Urumva? Kukurumva nawe yatwara igifurumbo ugiye kuyamuha. Urumva kandi baka kontara irangiye. Ramazani yakinayo urumva barafinda yakina akina kandi bafite kontra urumva ubwo rero bakanyina amahirwe y'ubona ko atari we yasekeye akaburindi rwose ari igende ariko za bakaje muri Rayon Sports ya utera nge namugira inama yo kuza urumva yabatsinda ibitego byinshi cyane aho yicaye igikondo ngo arimo aragenda yimyoza banange mbona bakaburindi yakina yakina urumva rero aracyaraho mu bibazo ari seriye akavuga ati genje muri Rayon Sports kandi umukinnyi ushaje bazengutse amakipe menshi ariko ngo rero ndasi ntabwo mvuze ko ari hari n'abandi bana bafite mu ntare ngo bashobora kuba banahakina nawe ibyo akina ibyo akina yakina mu ntare iba hari baba wenga mwiza cyane ahubwo nuko nyina apere nuko ni akwambika ritsiye nawe yaza agatwara igikombe ariko ubu rero Leonidas icyitwa Rayon Sports gifite company y'abanya Senegal yitwa ya company urumva ejo twavugaga ko ngo bishobora kuba byarapfuye ariko ngo ntago birapfa ntago birapfa irahari oya irahari irahari ayo makuru nange nayakuriye ko ngo bitarapfa niwe kuzana abakinnyi ujya kuri kugo ntubabone yitwa akabahura urumva analytics yitwa GSM ariya analytics we ko ari ya APR analytics ni APR eh mwe analytics yandi n'ibintu byinshi cyane yitwa GSM yitwa Global Soccer Management Global Soccer Management ubwo ni iragutse ireba hose urumva sanswe ikora n'abakinnyi b'abanya Senegal cyane kubajyana ku mwana w'Uburayi urumva ndetse ikaba ifite n'amakipe namwe namwe muri Senegal bakorana mukanyu uratubwira ngo yajyanye yo Sadio Mane urumva yanagariyo ngo ntawanyi wanyisumye yajyanye iyi kampani rero ngo mu masezerano bavuganye na Rayon Sports nuko ishakira abakinnyi urumva bato bari hagati y'imyaka 20 na 25 abizi ko ronda zara ari ibintu bihaye Rayon Sports yubako ntidushaka umukinnyi ushaje ujarajara ubarazara washaje uzengurutse ikipe mbiye abafana ngo baba bamushaka cyane ariko umuntu yansesengura ariko Leonidas umuntu yavuye muri reyo bamuhanye ajya muri APR avamo bamuhanye ageze muri AS garapfa yo bamuhanye ajya muri Kiyovu Sport avamo bamuhanye batuwe mukinyi wo guhanwa gusa hanwa rero reyo bongere bamuhanye Leonidas aba bagabo uruhare runini dufitemo abantu babazanye babahuje na Rayon Sports b'abanyarwanda sibyo babagira ati aba ni abantu baba scouting bemewe mpuzamahanga ibyo ni mpuzamahanga nanjye nahoze ndeba kampani yabo impamvu na nayikuruye cyane urumva ngo ni Global Soccer Management Global Soccer Management uzi yazanye mu Rusiya ngo muzanye yaje kandi nayo nagari nka ni analytic yanjye n'abanya South Africa baramanutse bose urumva iyi rero yitwa Global Soccer Management ikaba yaravuganye na Rayon Sports ariko kubera ko president kenshi ntago by'umupira cyane bijyaho cyane ivugana n'uwitwa nde Patrick Namenye Patrick Namenye aravuga ati rero mutangiye munyoreza abo bakinnyi banyu urumva tubigeho baba bafite iyo myaka za 20 za 25 za 22 wazane tubarebe
Chadonida, Ababagabo, Navona Banya Freak, Rumva Bamukuita Mazine, Shachi Shamakaib, Rumva. Come, guess, we got what to get with Shakakos and Abana of Tita Abazaza, which in a media yo, twist to Zakora windy windy situation, the yo, Rumva. Izaba marketinga ibageze ku rwego tujye tubagurisha hanze ba performance kandi twabahereye ku mafaranga make batika arareba bakinyi bose bagenda bamuha amazina akayabura akayabura ndetse kandi bacishamo ijisho tangiye kubaza abantu be urumva batika ngo atabona abana bakizangiza ba academy ntacyo bamarira Lyon Sport urumva Patrika jaza rawagi ati mwabaga mwe rero mukomba kuza tukicarana urumva tukagira ibyo tuganira tukagira iyo tuganiraho abagabo kwera ko afite ibindi bintu byabo by'aba manager bandi yo bakorana kwera kuzi ko muri assemblée générale Patrick ari ibintu bagiye bamushinja rero ni dasi urumva batangira bango Patrick arabashaka minjawuro batangira kumuteranya abasabye ngo baze baganire visa baganire visa vi abahuze n'umuyobozi abwira umuyobozi ukuri ko ibyo bona ako ni nabyo kuganira n'umuntu bivuga ko ashobora kuba rwose yarakoze iperereza rikomeye Leoneda batangiye guca mu bantu rero urumva Patrick mugabe batangiye kumugabaho ibitero nabo bakarekare kugusaba amafaranga batari kugusaba amafaranga jewe ni ikiganiro kirangiye none na president ari muri radio imwe yabo ari muri Radio Time ariko atangaje ko Leoneda ibyo mwese ari uguhimbira Patrick by'ubusambo soma koti urumva wabita wa Yesu Jean Fidèle yagize ati reka mbivuge abamuvuga ntabwo bamuzi kuko ntabwo kuko baramwataka nk'umuntu ariko ntabwo bamuzi nge ndamuzi ndumukoresha we nta bushobozi na bumwe afite bufata icyemezo yaba kugura umuntu umukinnyi haba kumwe kumwishyura haba guciririkanya nawe ndetse no kumwirukana avuga kuri namenye Patrick Ubije ko yanyomozaga ariko ubwo nanone muri iyi minsi urumva president yasaga naho nyine atari yagahugutse neza ari gahunda zitandukanye ya yakundaga kwitabira nyine waruvuze uti muri iki gitondo ari muri iki kiganiro ni naho twavuga tuti muri iki cyumweru niho bateganye rwose kunoza ibintu byose cyangwa se bagatangira kugenda babishyira ku murongo ikintu kwaki kintu kwacyo harimo uko kwishyira abo bakinnyi udushara twabo harimo kujya ku negosiya n'abandi bakinnyi batandukanye ariko ngiye iby'iyo company simbitinda ubundi se murajya gukorana na Lyon Sport mwakwishakiye abakinnyi ko namwe mufite abantu babishobora ubundi Lyon Sport ntiyamye yihibikana abantu bayihibikana bayishakira abakinnyi yuko yaho zibaho yihibikanira abo ba company erega abakinnyi twese turabazi nange witwa rewe ni dasi hano ukora mu radio isi umbwiye umukinnyi mwiza we nanjye namwirangira mfite ikipe nta muntu wajya kundi manga nta muntu ajya kuza igisambo b'igisambo sati abakinnyi twebwe ntituba dusoma ibyo bakoze mu bihugu byabo ubona bareba ku mateleviziyo bamwe birebera cyakoza byajyana n'icyo nshaka ndamutse we nashaka koko abana nkuko twavuga dutika tubira zamura agenda areba impano cyangwa se byabindi byaba abatista aho ngaho wakwitabaza abatista kuko ibyo byicuro bya kabiri ayo ma academy ntago wararebye umupi abakinnyi bazamukamo ariko abakinnyi muri division umuntu yakubeshye umukinnyi ukina muri division sibwo wowe waburi hehe nyine kugira ngo n'umuntu akubwire ngo reka ngo video cyangwa ngo reka ngo nze ngusobanure ku mukinnyi wanje yabakina se muri division y'ahantu batandika batagaragaza ku ma television keretse muri zo za Maldives wa mugani muri ubwo buhugu bwa za Bangladesh hiryo ngiyo za Tajikistan na Turkmenistan mudugudu nta kimuntu yakurimanganya mu muntu uhita umubona rwose ubwo rero Lyon Sport ubwo bizindi gahunda zayo tuzazimenya muri iki cyumweru ubwo binajyanye nabo bakinnyi bazatanya kugenda baganiriza n'indi mishinga nyine muri equipe ya Sport nuko bagenda bigaruka mu minsi ishize Denis ntiwazanaga nk'amazina tukayasesengura tukanyuzamo ijisho bitewe nuko turi kuyabona kuri internet tukavuga tuti uyu muntu uramutse umuzanye byabarwa niyo CV niyo waba ariko umuntu utaragize aho yandikwa n'umuntu udakina muri internet uramushaka ukamubona rero ndasi wanditsemo ndayisaba wabona ibikorwa bye byinshi magana kahe yego ubwo uwo muntu utabonye kuri internet yaba ari gatiki koko yego ngo rwose none aho umukinnyi n'ukuntu abakinnyi bakunda ku updating utuntu twabo twiza kugira ngo bazabone ama equipe uwo mukinnyi utabonye kuri Twitter n'umubone kuri Facebook uwo mukinnyi n'umubone kuri Wikipedia uwo mukinnyi n'umubone muri Google ariko utuntu n'umubone nimuterere ahubwo ni mu turekere iyo ngiyo ubwo ni ibyo ngibyo kuri Murera nyine ubwo n'ibindi by'ubwo by'abakiriya abo bakinnyi tuzagenda tubigarukaho
ubwo rero dukomeze kwibutsa ko turi kumwe na Gorilla Games muri iki kiganiro. Ma equipe bari menshi cyane, jackpot twoze tuyigaruka irahari mu betting. Rero mugerageze uburyo sinona irahari, mugerageze rwose jackpot bane namwe cyane, mugerageze mugende muyigaho rwose kino cyumwe murangize mwamaze kuvuga ati 25 ndayakenyereraho cyane kabisa. Ubwo Esperanza Motel nayo turacyari kumwe neza cyane Leonita, turi kumwe nayo mu macumbi yayo meza cyane, mu kabari karimo ibyo kunywa bisembuye n'ibidasembuye ku biciro byiza cyane, mu gikoni bateguye amafunguro atandukanye, za brochettes z'ubwoko bunyuranye, igisafuriya, inkoko yo mu mucera.